ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw. Iyi ni halftime rero, reka tubifurize ibihe byiza aho mugiye muri hirya no hino ku isi. Duhereye hano mu Rwanda, reka twifurize isabukuru nziza Iradukunda Jean Bertrand, uyu ni umukinnyi w'ikipe ya Gasogi United ariko wavuye mu ikipe ya Mukura Victory Sport. Yakinnye mu makipe atandukanye nka APR, akina ikipe ya Bugesera, anakina n'ikipe ya Police Football Club, akaba ari n'umukandida cyangwa se ari n'umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Isabukuru nziza kuri Bertrand Iradukunda, wujuje imyaka 26 y'amavuko. Reka tumubwire tuti happy birthday Iradukunda Jean Bertrand aka Kanyarwanda OG aka No Limit, n'andi menshi cyane, n'andi mazina menshi cyane agenda afata cyangwa se ahabwa n'inshuti ze. Tumubwire tuti rero uyu munsi uraza kwibyinira kuko nabonye ubishoboye. Hanyuma rero tunihanganisha imiryango yagize ibyago, twihanganisha umuryango wa Bikorimana Gerard cyangwa se bakunda kwita Big Gerard, akaba rero yabuze nyina umubyara. Tubabwire tuti mukomeze kwihangana, umubyeyi nawe Imana imwakire iburyo bwayo, ndetse abasigaye namwe mukomeze kwihangana. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kugaruka tureba ku makuru avugwa hirya no hino mu nguni z'igihugu n'umujyi wa Kigali hirya no hino mu Rwanda. Niho nababwiye ko tugomba kwibanda muri ino minsi kugira ngo natwe sport yacu tuyizamure tuyimenye buhoro buhoro. Hanyuma rero inkuru yacu reka tuyihere mu ikipe ya Rayon Sport n'ubundi ikipe ya Rayon Sport, murabizi ko muri iyi minsi ntabwo ibintu bimeze neza, ntabwo abantu bari guhuza mu miyoborere yayo. Nuko ikipe ya Rayon Sport rero bafite gahunda yo gusinyana n'umuterankunga Skol Brewa Limited, n'uruganda rero rwenga ibinyobwa bisembuye n'ibidasembuye, aho bagomba kuba basinya amasezerano y'ikindi gihe cyangwa se avuguruye. Hanyuma rero muri uko kuba bajya gusinya amasezerano, mwari muzi ko Munyakazi Sadate ariwe muntu waburaga kugira ngo abe yahagarara Rayon Sport nk'umunyamategeko cyangwa se nk'uhagararira Rayon Sport mu mategeko cyangwa se representant legal. Sadat rero akaba yanditse ibaruwa agaragaza ko atanze ububasha cyangwa se atanze ubushobozi bwe mu mategeko, avuga ati ntanze uburenganzira ko ikipe Rayon Sport mu mategeko igomba kubihagararirwa na Monsieur Muvunyi Paul ndetse na Dr Rwagacondo Claude Emile kugira ngo baganire na Skol ku bijyanye n'amasezerano mashya. Gusa ikirimo nuko ari itangazo ryakozwe tariki ya 6/5 umwaka w'2020, tariki 6/5/2020 rero nibwo bigaragara ko Munyakazi Sadat yaba yaratanze uburenganzira kuri aba bagabo babiri barimo Rwagacondo Claude Emile ndetse na Umuvunyi Paul. Bagomba kuganira iki rero? Yemere ko bagomba kuganira ku cyitwa yaranditse ngo ni déblocage et le paiement de la tranche du montant de sponsoring de saison 2019-2020 no payé. Bivuga ngo ni ukurekura amafaranga cyangwa se kudebloka cyangwa se kurekura amafaranga icyiciro cy'amafaranga ya Rayon Sport yagombaga gutangwa mu mwaka w'2019-2020 n'umwaka w'imikino, amafaranga atarishyurwa, hari igice cy'amafaranga Skol itari yarishyuye. La définition du cadre de la négociation préalable au nouveau contrat de partenariat entre CBR Rwanda Ugoni Skol Brewa Limited et l'association de Rayon Sport. Kongira kuganira cyangwa se kongera gusuzuma imikoranire cyangwa se amasezerano mashya agomba kuba hagati y'impande zombi. Bivuze ko rero niba yaratanze uburenganzira nibaza ko byakabaye byaranabaye, ariko iyi baruwa ushaka wibeshye ku matariki, ariko nibwo tugomba kuyifata tukamenya ko mu gihe ikipe ya Rayon Sport na Skol bagomba kuba banivugurura amasezerano, abagabo Muvunyi Paul ndetse na Rwagacondo bagomba kuba abayihagarariye. Hanyuma rero igihari ni uko nyuma y'uko Munyakazi Sadat hagaragaye ibaruwa ko yaba yatanze uburenganzira mu by'amategeko ko ikipe Rayon Sport ihagararirwa n'aba bagabo babiri, uwitwa Abraham Kelly wari umunyamabanga w'ikipe Rayon Sport nawe yavuze ati ibyo nakoze birahagije tubyaranye, abo ahita yegura mu ibaruwa yabo ndetse ati ku impamvu kwegura ku mirimo natorewe. Haravuga ati bwana president wa Rayon Sport, wa Rayon Sports Association, bwana president, nejejwe no kubandikira iyi baruwa
mbamenyesha ko neguye ku mirimo nari naratorewe yo kuba umunyamabanga mukuru w'ikipe ya Rayon Sport FC mubereye umuyobozi ku mpamvu zanjye bwite. Urumva ko nawe yasezeye ku mpamvu ze bwite. Nkaba kandi mbijeje ko nazahwema gufatanya n'abandi banyamuryango ba Rayon Sport mu guharanira ikintu cyose cyatuma ikipe yacu ikomeza gutera imbere. Mukomeze kugira ibihe byiza. Murakoze Abraham Kelly ahita ashyiraho sinyatire rwose imeze neza. Aravuga ati ibyo kuba umunyamabanga wa Rayon Sport mbaye mbihagaritse cyangwa se mbaye mbisezeyeho. Hanyuma rero ku yandi makuru avugwa muri Rayon Sport nuko uwitwa Omar Sidibe kuri uyu wa gatatu byavugaga ko agomba kuva muri Rayon Sport akabajya mu kipe ya Kiyovu, ariko ntabwo byakunze kuko amafaranga bari bari murimo cyangwa se 1,500,000 y'amadolari bari murimo fan club yitwa Rocket yahise igira iti akira tube tugabanyije ideni cyangwa se tugabanye ikirarane tukurimo, ariko utubabarira ikipe ya Kiyovu Sport itadukoramo. Muri Rayon Sport kandi hateranye inama igomba kuba yari yahuje abagize fan base ya Rayon Sport kugira ngo baganire ku ngingo zigiye zitandukanye ku myanzuro yafashwe mu nyandiko yashyizwe hanze n'ihuriro ry'abafana ba Rayon Sport cyangwa se fan base mu nama bagiranye kuri iyo 27 nuko baje iyi nama yari igamije kwiga ku ngingo ebyiri z'ingenzi arizo kugaragaza aho abagize fan base bahagaze ku bibazo bimaze iminsi bivugwa muri Rayon Sport, kurebera hamwe icyakorwa kugira ngo ikipe ya Rayon Sport yongere igire icyerekezo ubuzima bw'ikipe muri rusange. Zani ingingo ebyiri, hanyuma ku ngingo ya mbere irebana no kugaragaza uko aho kugaragaza aho bahagaze ku bibazo bimaze iminsi bivugwa muri Rayon Sport, abagize fan base ya Rayon Sport bafashe umwanzuro wo gutakariza icyizere komite nyobozi yariyobowe irangajwe imbere na Munyakazi Sadat. Urumva ko abafana b'ubwabo batakarije icyizere Munyakazi Sadat, bivuga ko ashobora no kwegura mu masaha ari imbere. Kuba ku buyobozi bwa Rayon Sport Sadat ariho haragaragaye kugirana ibibazo n'inzego zinyuranye, ibi byarabaye kugirana ibibazo na za Ferwafa ibiki byose. Hanyuma kuba yarasinyanye amasezerano y'imikoranire n'ibigo bitandukanye akatubwira ko ari amasezerano agiye kwinjiriza amafaranga Rayon Sport, ariko nyuma tukabona nta mafaranga ibyo bigo byabashije kwinjiza muri Rayon Sport, ahubwo tukabona ko yarafite imigambi yo gusesa amasezerano ya Sport yari isanzwe ari umufatanyabikorwa natanga amafaranga azwi mu ikipe. Urugero rwatangwa bw'ibyo bigo ni MK Card, Ritco, CCM company. Twabwiwe ko igiye kujya imenyekanisha imishinga Rayon Sport, station za essence zitandukanye ndetse na mogazi n'ibindi. Kuba ikipe yacu dukunda Rayon Sport isa n'irimo gusenyuka, icyo ngicyo nacyo nicyo mu myanzuro wabo bagiye baganira bavuga bati ni ngiyo ntabwo ushobora kubyemera. Kuba twebwe ubwacu nk'abakozi ba Rayon Sport Munyakazi Sadat yaraduciyemo ibice, urumva ko byagiye byari ibibazo kuba umuyobozi wenda abo yayoraga bavuga bati no uri kuducamo ibice. Hanyuma yaraduciyemo ibice kugeza ubwo akoresha fan clubs zimwe na zimwe akazisaba kwandika zamagana Sport ubwo yari yakoze igikorwa cyo gufasha abakinnyi mu gihe cyo kuguma mu rugo nyuma. Nyamara kandi hari izindi fan club zitagaragaye muri icyo gikorwa cyo kwamagana Sport. Ibi byateye umwuka mubi twe abakunzi ba Rayon Sport, bigera n'ubwo Sadat asaba bamwe muri twe ko bakurwa ku rubuga rw'abanyamuryango rwa WhatsApp rwa fan base. Kuba Rayon Sport itaritabiriye irushanwa ry'intwari bikarangira ikipe yacu ihanwe, kandi bikozwe n'ubuyobozi burangajwe imbere na Munyakazi Sadat, ibi byose murabyibuka. Ku ngingo ya kabiri rero irebana n'icyakorwa kugira ngo ikipe ya Rayon Sport yongere igire icyerekezo ubuzima bw'ikipe muri rusange, abagize fan base ya Rayon Sport bifuje gusaba akanama ngishwanama kagizwe n'abahoze bayobora Rayon Sport ibi bikurikira. Donc wangangiye gusoma icyo abafana ba Rayon Sport basaba akanama ngishwa nama.
gusaba kanama ngishwa nama ko hakwihutishwa ibirebana no gusinya amasezerano avugwa hagati ya Rayon Sports na Skol. Ibi ngibi bigomba kuba birangiye bitarenze kuri wa gatanu. Gusaba kanama ngishwa nama ko ku bufatanye na Fan Base hakwihutishwa ibirebana no kubaka ikipe iri ku rwego kugwatana amashanwa ya amashanwa yose ikipe ya Rayon Sports izitabira muri ibi bihe biri imbere. Gusaba kanama ngishwa nama ko nta Fan Base nka Fan Base twasobanukirwa uko ikibazo cya fan cya bisi ya Rayon Sports giteye tugafatanya gushaka umuti urambye. Murabizi ko bisi ya Rayon Sports yasubiye mu Kagera. Gusaba kanama ngishwa nama ko hashyirwaho umurongo uhamye watuma abakunzi ba Rayon Sports bongera guhuriza imbaraga hamwe ndetse bakagira ihumure kuko bari bamaze guta icyizere kubera ibibazo biri mu ikipe. Gusaba kanama ngishwa nama ko habaho kwihutisha guhuza no kunoza amategeko hakabaho guhuzwa kwa stati ya 2013 n'imyanzuro y'inama z'inteko rusange zagiye ziba mu bihe bitandukanye cyane cyane yabaye mu mwaka 2017 aho hari byinshi byavuguruwe. Ikitonderwa kuba abahagarariye fan clubs bahuriye muri Fan Base bafashe umwanzuro wo kutakariza icyizere komite yari iyobowe Rayon Sports nubwo atari bose bagaragaye mu bibazo ikipe ifite uyu munsi byatewe n'uko ibibazo byose byabaye bareba ntihagire ugaragaza ko yaba yagerageje kubuza uwabiteraga wenda agakumirwa. Ikindi ni uko aba bayobozi bose bari barashyizweho na Munyakazi Sadate bivuze ko byakorwaga babaga babanzaga kubijyaho inama. Inama yatangiye saa 9 zuzuye irangiye saa 11 aho abari ku rubuga rwa WhatsApp rwa Fan Base bahurije ku myanzuro yavuzwe haruguru kuko nta n'umwe wigeze agaragaza ko atayemera bikorewe i Kigali. Runigababisha Mike Martin niwe koordinateri wa Fan Base arasinya. Muhawenimana Claude umuyobozi w'abafana kuri rwego rw'igihugu arasinya. Shimimana Emmanuel akunda kwita Matich koordinateri wa Fan Base wungirije nawe arasinya. Ngaho nguko rero bivuze ko niba Rayon Sports ari ikipe y'abafana ariko abafana bakaba badashaka Munyakazi Sadate ngo murumva nawe kigomba kurikira Munyakazi Sadate rero agomba kubavuga ati reka nange ntange imihoho. Hanyuma twihuse cyane ikipe Etincelles irajyana mu nkiko Seninga Innocent ngo kubera iki rero Seninga Innocent yagiye muri Etincelles abasinyira amasezerano y'imyaka ibiri bamuha miliyoni eshatu z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo yiye star cyangwa se kibe Etincelles yo kubatoza. Ariko ikipe Etincelles ikavuga iti yadutoje amezi abiri gusa, hati yadutoje amezi abiri agenda tudasoje amasezerano cyangwa se atatwishyuye ayo yagomba kudusubiza ku masezerano twamuhaye, ati turamurega rero. Hanyuma bakavuga bati kuba babonye akazi muri Musanze tugomba natwe guhita tumwegera tukaba twakemura ikibazo. Abayobozi ba Etincelles bakavuga bati mu gihe Ferwafa itemeye kwakira ikibazo cyacu mu maguru mashya turashaka abavoka, turashaka inkiko tujyanemo Seninga Innocent. Ubwo rero Seninga Innocent amaherwa kubabwira ko yasinye mu ikipe ya Musanze asinywa amasezerano y'imyaka ibiri. Uno umutoza mushya wa Musanze akaba n'umwe mu batoza baramaze igihe badafite akazi, ariko akaba muri no minsi rwose ya COVID Munyakazi Sadate sorry mbabarire uwitwa Seninga Innocent akaba afite icyo bita agafaranga cyangwa se afite akunyu yakuye mu ikipe ya Musanze, ikipe igeze no gutoza. Hanyuma rero ibindi biri kuvugwa ni amatransferi, naho bavuga ko uwitwa Kwizera Olivier ashobora kuva mu ikipe ya Gasogi, bakavuga ko uwitwa Ndayishimiye Celestin ashobora kujya muri Musanze FC, bakavuga ko uwitwa Sarpong Michael agomba kuba asanga Bobo Samson mu ikipe ya Kiyovu Sport. Andi makuru asirikira cyangwa se aba agenda avugwa tugenda tuyabagezaho uko agenda asohoka. Byose rero ni kuri halftime akadomo rwa kuri website halftime akadomo rwa kuri Instagram ndetse no kuri Twitter tuba turiho amakuru y'imikino kuri halftime nahagaruka. Cyo inkunga mbasaba buri munsi ni gukora subscribe ukaba wakanda like ugasharinga bagenzi bawe ukabwira uti mwumve uko gahunda zifashe. Hari dushobora kuba wiriwe mu kazi utabonye umwanya wo gukurikira, ariko ukavuga uti reka nshyiremo ekuteri numve uko gahunda zifashe hirya no hino mu gihugu. Hanyuma rero reka mbashimire mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Ciao.
ushobora kubukunda makuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw. Niba ukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw.